Icyorezo cya COVID-19 kimaze umwaka n'amezi asaga 4 kigeze mu Rwanda. Muri icyo gihe cyose leta y'u Rwanda yagiye ishyiraho ingamba zigamije guhangana nacyo. Izo ngamba zirimo no gusaba abaturarwanda kuguma mu ngo zabo birinda ibikorwa bibahuriza hamwe. Kuri ubu abatuye umujyi wa Kigali n'uturere twa Burera, Gicumbi, Kamonyi, Musanze, Nyagatare, Rwamagana, Rubavu na Rutsiro bari muri gahunda ya guma mu rugo. Ahandi hasigaye bari muri guma mu karere hagamijwe gukumira ikwirakwira ry'iki cyorezo. Kuri uyu munsi twerekeje mu karere ka Rwamagana, kamwe mu turere 8 turi muri gahunda ya guma mu rugo. Turareba uko ingamba zo kwirinda iki cyorezo zubahirizwa bitabuje gukora ibikorwa byemewe ariko birinda. Muri iki kiganiro turi kumwe n'umuyobozi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba, ahagiye gutangira aduha ishusho y'iyubahirizwa ry'amabwiriza yo kwirinda COVID-19 muri iyi ntara n'uruhare abaturage bakwiye kubigiramo. Muri rusange umutekano mu ntara y'Iburasirazuba wifashe neza, ndetse n'amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 arubahirizwa nta kibazo. Ubu ngubu dufite uturere tubiri turi muri guma mu rugo, ari two Rwamagana na Nyagatare. Utundi 5 turi muri gahunda ya guma mu karere. Tugenda tubashishikariza kubahiriza amabwiriza bijyanye n'igice barimo. Muri ibihe turimo by'icyorezo cya COVID-19, polisi ikorana n'abaturage neza, cyane cyane bahanahana amakuru ajyanye n'abantu batubahiriza amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19. Turasaba abaturage b'intara y'Iburasirazuba kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID, ndetse no gutanga n'andi makuru ayo ari yo yose ajyanye n'ibyaha kugira ngo tugire umutekano usesuye. Nk'akarere kari muri gahunda ya guma mu rugo kandi kakaba gatuwe n'abaturage batunzwe n'ubuhinzi ku kigero cyo hejuru, kuba bakora ibikorwa byemewe nk'ubuhinzi n'ibindi basabwa kubikora ariko bubahiriza amabwiriza yo kwirinda coronavirus kugira ngo birinde kwandura cyangwa kwanduza abandi. Meya wa Rwamagana aragaruka ku myitwarire ikwiye kuranga abaturage muri iki gihe. Akarere ka Rwamagana ni kamwe muri twa turere 8 ndetse n'umujyi wa Kigali turi muri gahunda ya guma mu rugo. Muri iyi gahunda rero abaturage bacu turimo turafatanya umunsi ku wundi. Naboneraho n'umwanya wo kubashimira uburyo bari mu kubyitwaramo. Icyo twabasaba ni ukubahiriza amabwiriza yo kuguma mu rugo, agasohoka gusa ufite impamvu zumvikana kandi zikomeye, kugira ngo turwane n'iki cyorezo cya COVID-19 cyugarije u Rwanda ndetse n'isi yose. Hari imirimo nk'uko mwari mubivuze yemewe, irimo imirimo y'ubuhinzi, imirimo y'ubworozi ndetse n'imirimo y'ubucuruzi bw'ibiribwa. Abaturage bacu barimo barubahiriza ayo mabwiriza, ariko nanone harimo bakeya ubona bagishaka kunyaruka, nko kuba yasura mugenzi we, nko kuba yakihisha agashaka kuba yanywa agacupa ahantu. Ibyo ngibyo turimo turabibona, ariko ni bake cyane. Umubare munini ni uwabarimo kubahiriza aya mabwiriza, kandi nabo ngabo bagiye gutandukira ku bufatanye bw'inzego z'umutekano ndetse n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze, barafatwa bakigishwa aho tubona biri ngombwa bakanahanwa mu buryo bukurikije amategeko. Kuba hari bamwe batoroherwa no kubona ibibatunga muri iki gihe cya gahunda ya guma mu rugo, ubuyobozi bushimangira ko buzakomeza gufasha abadafite aho bakura ibibatunga, ku buryo ntawe ukwiye guterwa impungenge ko kubura ibiribwa byatuma hari abishora mu bikorwa bitemewe. Abanyarwanda navuga yuko bamaze gutora umuco mwiza wo kwigira. Navuga ko mu buryo bwo gufasha abo bantu barimo barafashwa mu buryo bubiri. Ubwa mbere ni bo hagati yabo, aho usanga nk'umukuru w'umudugudu azi umuntu wagize ikibazo cy'imirimo yahagaze udafite ibimutunga, agafatanya n'abaturage bo muri uwo mudugudu abejeje ibishyimbo, kuko turi mu gihe cyo kweza ibishyimbo, heza ibigori, heze amasaka, heze ibitoki, heze ibijumba n'ibirayi, bakamushakira ibimutunga. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Ariko hari n'ubundi buryo bwa kabiri dushimira n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu bwageneye ibiribwa abo bantu, birimo umuceri, birimo kawunga, bikabamo n'ibishyimbo, birimo guhabwa abo bantu bakoraga imirimo twakita nk'ubushabitsi, baryaga ari uko bakoze. Abo rero nabo bagenewe ibibatunga muri iki gihe turimo cyaguma mu rugo.
icyo twakongeraho ni ukubwira abaturage yuko ubufasha ku muntu udafite ibimutunga burahari, bwaranateguwe. Nkaba navuga yuko nta wagombye kugira icyo yitwaza icyo ari cyo cyose kugira ngo abe yakica amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo. Icyorezo ni icyorezo kibi cyica, ntabwo rero umuntu yagombye kwitwaza ngo nabuze ikintunga kandi hari ubwo buryo bwose bwavuzwe haruguru, ahubwo bwakoreshwa, ariko umuntu ntiyanduze ngo yandure icyo cyorezo cyangwa abe yakanduza abandi. Ndetse tunashingiye yuko turi no mu gihe cy'umwero w'ibiribwa bitandukanye mu karere ka Rwamagana, numva nta wabirengaho ngo agire icyo yitwaza yica amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 cyangwa se ngo ajye mu bindi byaha ibyo ari byo byose, byaba kwiba imyaka mu murima, byaba kumena amazu, byaba kwambura abandi ngo ubone indonke n'ibyo ubona bya vuba. Ibyo ngibyo nababwira yuko bitaba ari byo, cyane cyane ko inzego z'umutekano n'inzego z'ibanze dufatanye umunsi ku wundi kugira ngo hatagira uwaduca muri humye. Ubwo rero nababwira ngo nibasigeho bareke gutekereza ubwo buryo, ahubwo bakorane n'inzego z'ibanze muri ubwo buryo nari maze kuvuga bubiri, babone ibibatunga kandi birahari. Navuga ko umuturage tumusaba kwitwararika ko turi mu bihe bidasanzwe. Ibyo bihe bidasanzwe nibyo kurwana n'icyorezo cya COVID-19 kugira ngo we abe atakandura, yitwararike ku buryo bushoboka bwose kugira ngo atakandura cyangwa se atahura n'icyo cyorezo. Ubutumwa bwa kabiri nanone navuga ni ubwo umuntu wamaze kwandura COVID ntabwo ari igisebo, kwandura COVID ntabwo ari uguca nk'amabere, ni indwara yandurira mu mwuka, uwo ari we wese atirinze neza yayandura. Twabwira uwamaze kuyandura yuko yakitwararika cyane kugira ngo atanduza abandi. Hari aho tujya twumva umuntu wayanduye agashaka kujya guhaha, agashaka kujya gusura abantu, cyangwa se akaba yakemera ko hari umusura. Navuga ngo niyitwararike ku buryo bushoboka bwose, yirinde ku buryo bushoboka bwose kuba yakanduza abandi, ariko nawe n'utarandura nawe niyitwararike ku buryo atakandura. Tunashishikariza abaturage kwirinda icyo ari cyo cyose cyatuma bahura ari benshi, cyane cyane abajya bihisha rimwe na rimwe bagashaka gufata agacupa, kuko aho ngaho niho yinjirira cyane, kuko ujya kunywa yihishe aba yegeranye na mugenzi we, aba nta gapfukamunwa yambaye. Tunabashishikariza ko ibyo byo gusangira agacupa babicikaho burundu kugeza igihe icyorezo kizarangirira. Hirya no hino mu hakorerwa ibikorwa byemewe babibangikanya gute n'ubwirinzi bw'iki cyorezo? Abaturage ubwabo baritangira ubuhamya bw'uko bafatanya imirimo yabo no kwirinda iki cyorezo cya COVID-19. Coronavirus turayizi, tuzi yuko ari virusi y'icyorezo cyateye isi yose, tuzi ko ari icyorezo cyandura vuba, ari virusi yihuta mu kwanduza, kandi tukaba tuzi ko yica kandi ikicana vuba. Coronavirus ndayizi, tuko yica vuba kazahaza. Kuyirinda rero, birinda coronavirus, hari gukaraba mu ntoki n'isabune n'amazi meza, hari no kuba wakoresha umuti wa hand sanitizer bakaraba mu ntoki wabigenewe. Iyo turi mu buhinzi rero twubahiriza za metero byibuze hagati y'umuhinzi n'undi, niba muhinga muri babiri cyangwa muri batatu, mugashyiramo byibuze, mugafata ikivi kinini mugashyiramo nka metero ebyiri hagati y'umuntu n'undi. Hanyuma buri muntu agomba kuba afite igikoresho cye adafatanya n'abandi. Ntabwo kwambara agapfukamunwa mu rugo ari ibintu bitunguranye, kuko tuzi ko agapfukamunwa ari ikintu kiturinda. Kandi mu rugo urabona ahantu dutuye, isaha n'isaha, umunota n'umunota, umuntu araza akinjira mu rugo, ntabwo uba umwizeye. Rero niyo mpamvu agapfukamunwa twakagize ikintu tugomba guhorana buri gihe, haba mu rugo haba hanze, mu rwego rwo kuyirinda. Kubera iki cyorezo cyateye isi yose, binsaba kubyuka mu gitondo nkakaraba, nkasukura ya suka yanjye, nkagenda nkajya mu murima nkahinga, amasaha yo gutaha yagera nkataha nta hantu nciye, nkaza nkicara mu rugo iwanjye. Niyo nakenera no gacupa ngomba kugenda nkakazana, ariko nkicara iwanjye mu rugo nkakanywa, kugira ngo ntaba nagera aho njya nkajyanayo indwara cyangwa nkanayikurayo nkanduza umuryango wanjye. Inama ngewe numva nabagira niyo kwirinda, tukubahiriza amabwiriza, tukirinda ingendo zitari ngombwa,
tukirinda gusurana ngo ni bagenzi bacu, tukirinda kujya tubasura, tukaguma mu rugo, tukambara agapfukamunwa, kandi tukamenya no gukaraba isaha n'isaha. Hari ikintu icyo ari cyo cyose dukoze cyaba kivuye hanze cyangwa twaba tugiye kujya mu nzu, tukaba tuzi ko gukaraba amazi meza n'isabune ari ngombwa, tukaba tuzi yuko gusurana bitemewe, kandi tukaba tuzi yuko no kwambara agapfukamunwa ari ingenzi. Kurwanya iki cyorezo ntabwo ari iby'umuntu umwe, ntabwo ari iby'inzego z'ibanze gusa, ntabwo ari iby'inzego z'umutekano gusa, ahubwo ni ibyacu twese, abaturage, inzego z'umutekano ndetse n'abayobozi mu nzego z'ibanze. Twese tugakomeza gukorera hamwe, buri wese ahagarara ku ruhembe rwe kugira ngo hatagira icyaduca muri humye kikanduza abaturage bacu. Ubwo rero ni ubufatanye bw'iyo nyabutatu. Inyabutatu mvuga ni abaturage, ni inzego z'umutekano ndetse n'inzego z'ubuyobozi bwite bwa leta cyangwa inzego z'ibanze. Hari ubutumwa bugenewe abaturarwanda bwabafasha gukomeza kwirinda iki cyorezo, ari nako bikura mu ngaruka zacyo. Ubutumwa naha abaturage bacu ni uko umuntu uri muzima wumva afite imbaraga ze yakomeza gukora imirimo ye imuteza imbere ndetse agateza n'igihugu cy'imbere, cyane cyane ko mu karere kacu umubare munini w'abaturage dufite ugizwe n'abakora imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi, kandi iyo mirimo iremewe. Nabashishikarizaga rero yuko muri iki gihe cyaguma mu rugo, ahubwo baba baguma mu murima, guma mu bworozi, guma mu buhinzi, bagahinga cyane bakabasha gutera imbere. Hanyuma ukitse imirimo ye akihutira kujya mu rugo atagize ahandi anyura hashobora kumukururira iki cyorezo. Nanone ku muntu wagize ibyago byo kwandura, twamushishikariza kwiha akato, akaguma mu rugo, akirinda icyo ari cyo cyose cyamuhuza na mugenzi we mu rwego rwo kurinda ubuzima bw'abandi, ndetse no kurinda ko nawe mu gihe yaba arimo gukiruka uwo bahura yakongera akayimwanduza bushyashya kandi yari afite amahirwe yo gukira. Noneho akazabona kujya mu muhanda ari uko yamaze gusuzumwa n'abaganga yakize, icyo gihe yajya mu mirimo imuhuza n'abandi nk'uko yari asanzwe abigenza. Ariko mu gihe cyose yari akirwaye akishyira mu kato, akirinda icyamuhuza n'abandi kugira ngo atabanduza cyangwa se akanduzwa n'abandi nanone kandi yari ageze mu gihe cyo gukira. Nanone ubutumwa naha utarandura ni ugukomeza kwirinda cyane, kwirinda ahantu hose yajya hatari ngombwa, akajya ahantu hari ngombwa kandi naho akahajya yambaye agapfukamunwa neza, yahanye intera ya metero, kandi akaba yanabashije gukaraba intoki akoresheje amazi meza n'isabune cyangwa se na wa muti wica indwara. No ku baturage rero bandi basanzwe, nasaba buri wese ko yaba ijisho rya mugenzi we igihe abonye ikitagenda neza cyangwa umuntu ugiye kurengera, akaba akamuhwitura akamwibutsa kugira ngo twese dufatanye muri uru rugamba rwo guhashya iki cyorezo cya coronavirus. Ubutumwa nagenera abadukurikirana cyane cyane bo muri Intara y'Iburasirazuba, turasaba yuko buri wese mu gice arimo ko yubahiriza amabwiriza. Niba ari gahunda ya guma mu rugo, nagume mu rugo. Niba ari gahunda ya guma mu karere, arasabwa kuguma mu karere ndetse agakora imirimo yemewe yubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID. Muri rusange turasaba abaturage gutanga amakuru kandi bakayatangira ku gihe kugira ngo dushobore kugira umutekano usesuye uzira iki cyorezo cya COVID nta kudohoka. Buri wese arasabwa gukomeza kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 arimo kwambara neza agapfukamunwa, gukaraba intoki neza kandi kenshi, kuguma mu rugo no kwirinda ingendo zitari ngombwa, guhana intera ihagije n'abandi n'andi mabwiriza ashyirwaho n'inzego zibishinzwe.